Amahoro y'Imana ku bakurikiye kamera za Jado Inganzo TV. Nk'uko mubyumva, aho turi habereye ikirori cyo gusoza kw'amashuri y'imyuga, abana bamaze iminsi biga imyuga. Ni ku kigo bita Maison de Jeunes. Maison de Jeunes ni ikigo kiba gihuriyeho urubyiruko rugiye rutandukanye. Twagize amahirwe yo gukurikirana icyo kirori uko cyagiye kiba, nzagenda mbagezaho videwo zose uko byagiye bigenda. Nagize amahirwe rero yo kuganiriza umwe mu banyeshuri bahigiye, agiye kutuganiriza uko byatangiye n'uko bishoje. Turakwakiriye kuri kamera za Jado Inganzo TV Show. Tangira wibwira abadukurikiye, utangire uko aho byahereye no gusoza. Turakwakiriye, tuguhaye ikaze. Okay, murakoze. Nitwa Niyonsenga Claire, nkaba ndi umwe mu banyeshuri cya Maison de Jeunes, nkaba niga hair dressing, mu buryo bijyanye no gutunganya imisatsi n'inzara. Iki kigo twatangiye turi abanyeshuri, dusoza turi abanyeshuri 80 muri hair dressing, nk'uko mubizi. Baje muri iki kigo bo muri KOICA bamaze tumaranye igihe kingana n'umwaka urenga amezi, kuko badufashaga turi kwiga, bakadukoresha, bakatwigisha ibintu bitandukanye. Hari abize kubyina, biga mashini n'ibindi byinshi badukorera. Urakoze cyane. Ikintu nakubazaho, nabonyemo abazungu. Abazungu se ni umushinga waje kuba supportinga, ni umushinga waje kuba kubatera inkunga, nk'uko nababonye mu kirori mwakoze cyo gusoza? Bariya abazungu nabonye ni abaje gukora iki? Ni abaje kudutera inkunga. Naho mu kihe gihugu? Naho mu kihe gihugu? Ni Abanyakoreya. Abanyakoreya. None se nkawe, mu byo mwize, bijyanye n'ibyo wize, bigusigiye iki hanze aha ngaha uzakora, ku buryo wavuga ati: "Nanjye ibyo nigiye hariya ngiye kubikora niteze imbere"? Mu byo nize byinshi nyine, kuko naje hano ngaha nta kintu nzi, naje nje kuhakura ubumenyi, igihe hari ibyo namenye, gutunganya inzara, gutunganya imisatsi, gufiriza. Ni iki wabwira se urubyiruko ruri hano hanze rudakanzwa no kugera ku kwiga imyuga, kuba bakwiye gusuka cyangwa kudoda, bakavuga ngo ni imirimo iri aho ngaho itagira akazi? Ni iki wabakangurira kugira ngo bakunde imyuga, bumve ko hari ikintu yamarira umuntu kugeza ubwo yamuhindurira ubuzima? Uko bakitinyuka bakava mu byo barimo, ntibumve ko nyine nta kintu bimaze, byize benshi ngo nta kazi babona. Gusa nyine icyo nabakangurira ni ukureka ibyo bitekerezo bafite nyine, kuko nta kintu byabagezaho, bakaza bagakora nabo, bakiga nkatwe, kuko hari byinshi bizatugezaho hanze aha ngaha. Turimo gusoza ikiganiro cyacu. N'iki wabwira abagukurikiye? Ni benshi cyane bagiye batandukanye. Ni ubuhe butumwa watanga ku rubyiruko rwinshi rugukurikiye izi saha? Ni ubuhe butumwa waruha? Ni uko nyine nanjye gutya twiga kwiga hair dressing, n'abantu bagiye bagira amasaro atandukanye bagira, bagomba nyine kujya badufasha nkatwe tuba dusoje, tukabonamo akazi, badusupportinga. Murakoze cyane rero, wakoze kwemera ubutumire bwacu kuri Jado Inganzo TV Show. Twizere yuko n'ubutaha nitugutumira uzitabira.